Reba hirya hano nkwereke, reba hirya hano nkwereke. Ngewe noneho muno harimo ikintu ifite amahembe, ndarikubita, ndarikubita paka n'ihembe rivunitse. Ntabwo ari gusa. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Mari zanjye se barabamo amafaranga angahera? 30 se? Bariya si babacuraguza ubu ngubu. 40, baramamo 100, ariko kanjye kureba Katoto amanza nk'ubitema y'urwagwa kabisa. Katoto, Katoto! Yamawe, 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 ndiyo, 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 ndiyo. Muzaniye imari ishyushye cyane. Oriyo. Ariko se ko bimwe bitangiye Ibi none se bitangiye zana, gufunguka zana, n'ibiki? utaza kuyankata. Utaza kuyankata kabisa. Hano hari imari kazi. Ubese mwumvikane, muri kwigira nk'abantu bari kugura no kugurisha, ariko ngiye icyo nzi cyo nuko kinyoteri ndabaha banyokosha. Urimo satani, ntabwo ari Ushobora gusa. kugenda nyine ukabandika akantu k'agashaka. Buriya w'ingofero, cyo nzi cyo byanga byakunda niwe ucuragura, niwe wanyuze imbere y'iwacu muri iyi minsi iri imbere. Wowe nyine naguha nyoko ngaje. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Manzi, rero kuri iyi ngiyi uzajya unywera amafi akanuza. Ko ndi kureba kinyoni. Ntabwo ari kamera. Ko ndi kureba kinyoni. Utavanga uri buyankate. Ubu ugiye kumbwira ngo Ahubwo reba hano, reba hano imari umuse. Kandi bagumye kwimbwira ngo hano hanyura abacuraguzi, nkabihakana. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Ndetse sha, ngiye kugutegereza nuza ndahita nkuha nyoko, kuko biragaragara ko uhetse n'ibicuma sha. Baramwanga abacuraguzi bakorana na Satani, ariko ngewe Manzi, utesite. Comeka mwa. Banza utesite ahangaha n'ubu. Ntabwo ari gusa. Ngo Satani ntabwo yikanga, ni inkoni ndagukubita na Satani irikanga. Kandi n'Imana yo mu ijuru irabyumva, iravuga ati: "Sha, ku isi noherejeyo umuntu w'ingwanyi ukubita amazimu n'amagini, byose bikagendera icyarimwe." Urimo satani, ntabwo ari gusa. Manzi, fasha hano kantu. Aha nta purize ihari. Ibi n'ubundi ni ugucomeka muri purize, isiga bakazajya ucuruza ingoma hariya. Iyi se ni telekomande? Ni telekomande. Cyore. Ni uguseregeta. Icuranga Juno se? Juno. Eh. Ako kantu. Eh, cyore. Bica amajya. Yaragiye iravuga pe. Ntabwo ari gusa. Wari ibyo utari wawe. Ndabereka kiriya gicuma se mbona cyaramenetseho, nta gicuma cyajyamo inzoga cyaba cyaramenetse ngo bikunde. Sha, ndaguha nyoko kambe nishyiramo imbaraga, ahubwo mbona uko ndaza kuva siko mbona bafite na bya telekomande. Biragaragara yuko abacuraguzi b'iyi minsi bakoresha n'ikoranabuhanga, ndagaca. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Ongera tunga telekomande twumve. Nyagasani data we! Urayamba. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Ntabwo nakemera. Urama message. Urasaba amafaranga angahe? Nayo ngayo gukotorora uri buyambe, kuko uri kumva ufite ibyishimo, urama miliyoni. Ibyishimo byo Urama birahari. miliyoni. Ibi none se ongera ucuranga indi ya Juno twumve. Ubyumva? Komereza aho, tunga telekomande. Hindura Juno twumve. Ewana sha. Ah, ndayaguha, ndayaguha tu. Kamanzi nzana utuntu twa jetiri kugira ngo umuzimu wisazije nahita nywucanga ukuntu. Kashobotse kandi ubwo nagiye. Wari bunsange mu rugo narangije gusima. Miliyoni. Oya data, tuve hano twumvikanye. Nta bya miliyoni. Urama na 500. Ubasanzemo Juno. Urumva? Nawe kugira ngo ubone ko ndi umuntu w'icyamamare, njyewe reka mpite duhite tunahura noneho sha. Buretse. Ahubwo bubifashe kuri guta telekomande, urayisigira ngo Iyi ikore. ngiyi nishyiramo Juno. Eh. Cyangwa wabyibye kinyoteri. Kinyoteri. Eh. Byo kwiba kuko Nagiye, ubinzeho. nagiye ubwo. Urama kandi nagiye. miliyoni wongera 500 yo kubikuza. Bakwica, ibyo ntibikureba, amafaranga ndayaguha kandi ubwo nagiye, nagiye. Ariko ibintu byanjye mbitanze, nubwo nari narabyibye koko, ariko ntibashaka bazabimufata. N'ubundi nabonye uriya mugabo adakaze ku bintu byo kwiba, ndi uwa mbere. Kandi njye gushaka n'akandi gatelefone ko kwiba ahubwo. Ubu njye nagiye mwene muzehe. Mbaye umukire inyota. Mundeba nabi mwa. Sha, ibi bintu bivanyesha. Ni imari bangurishije, ubwo se ubwo ntabwo uba uri kumva ko biri gucamo? Ninde uzi kugurisha izi mari? Umva, umva. Izi mari ninde uzi kugurisha? None iki gicuma ko cyamenetse, none umucuraguzi sha. Ariko se ndi umucuraguzi wa mugabo we, ko nari umucuraguzi? Wenda kubaza ngo iki gicuma ko cyamenetse, nturi umucuraguzi? Burya nuko nendaga gushinga akabari cyaryoshyaga inzoga. None se intango niba yaravuyeho, inzoga washyiraho kandi nta ntango irimo? Nzajyanika ku mugorora, iki ni ikiragi. Iki ni ikiragi. Ndagufashe, nimwe mucuragura ku manywa y'ihangu sha, nagufashe. Ntabwo nari nishyura. Ntabwo wari wishyura? Ninde uguhaye? Macyari niwe ubingurishije. Nimwe mucuragura ku manywa y'ihangu sha. Nimwe mucuragura ku manywa y'ihangu. Urabona atambaye na telekomande, bari kutubwira ngo dushinge bizinesi, none kinyoteri arangurishije ngo ibiki n'ibiki, ngo ibiki ni. None kamaze nkubaze, ushaka kungira injiji? Telekomande itagira amatushi ibaho sha. Telekomande itagira amatushi ibaho. Telekomande itagira amatushi ibaho. Yangaruza, yangaruza, uretse, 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 uretse. Telekomande itagira amatushi. Nimwe mucurangura ku manywa y'ihangu natwe. Reka mubwize ukuri. Reka mubwize ukuri. Mbwira, mbwira vavu, mbwira vavu, byagenze gute? Telekomande itagira amatushi. N'igicuma cyaramenetse, none nimwe mutera imyaka imirima y'intangaha mugatuma bitera sha. Mbwira vavu. Uri kunkubita, uri kunkubita, uri kunkubita inkoni. Iki gicuma uragikubita, urarara mu kivoga. Yarara mu kivuga. Urarara mu kivoga, ibeshya ukimena urebe kinyoteri wahanze bwije, urarara mu mazi kandi ubwo nagiye. Ubwo utangiye kunkangisha. Nagiye, urakimena, urahumana. Ndahumana. Urahumana, ntabwo uzongera kureba. Ubwo utangiye kunkanga ngo muno harimo umuzimu. Utangiye kunkanga ngo muri iki gicuma harimo umuzimu. Ariko ntabwo nzongera. Ngereka nkwereka noneho njyewe. Ntabwo ngiye gushinga. Kugira ngo wereke njyewe kinyoteri ndundi wonje. Natari aka gafu k'imvugo rimwe. Ubundi ngenda kubita n'abagira ngayakubita. Uri kumva? Reka nkwereke. Reba hirya hano nkwereke. Reba hirya hano nkwereke. Njyewe noneho. Njyewe noneho. Muno harimo ikintu gifite amahembe. Ndarikubita paka n'ihembe rivunitse. Jesus is Lord. You think say they white? Umeneye igicuma, umeneye igicuma, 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 igicuma. Bajya coma. Mwebwe kunkangisha ngo muraterekera, ngo muracuragura na satani, ngiye kujya nzikubita. Jesus is Lord. Hagarara nakumenya ko nkwenye. Hagarara nkwenye gusa, hagarara nkwenye. Nkwereke. Mufate, mufate.